Ibihe byiza ku bakunzi mwese Mazimpaka Prince Official. Wibaza ko isi yaba imeze gute mu gihe abantu bose bavuga ururimi rumwe? Igihe abantu baba bavuga ururimi rumwe n'urw'inyamaswa, wibaza ko byaba bimeze bite? Wibaza ko Umunyarwanda abaye avuga ururimi rumwe n'Umushinwa? Wibaza ko inyamaswa zibaye zivuga ururimi rumwe n'urw'abantu? Aho ngaho uri mu nzu, aha ngaha hanze usohoka ugahura n'imbwa mukaganira, wahura n'ipusi mukaganira, wahura n'inka ikakubwira ko ikeneye amazi yo kunywa. Wibaza ko byagenda gute ahantu ugiye mu butembere ukaganira n'intare mbere kugira ngo ikurye? Wibaza ko byagenda gute? Ntihaba hakiri intambamyi z'itumanaho. Abanyarwanda n'Abashinwa n'Abanyamerika bose bakaba bari kuvuga ururimi rumwe. Politike mpuzamahanga yaba yoroshye. Inama za UN n'indi miryango iharanira uburenganzira bwa muntu n'izindi nama zikorerwa hariya mu miryango mikuru cyane zifata ibyemezo ndetse n'uburenganzira bwa muntu, umuntu yajya abyumva ameze nk'uri kumva amabwiriza amwe duhabwa turi mu muganda, cyangwa se turi kubwirwa nk'amabwiriza nk'uku nguku uri kumva ururimi rwawe, umuntu uri kugutegeka ku kintu cyo gukora. Ibintu byinshi bikomeza kuba intambamyi kuri ino si umunsi ku munsi kubwo kutumva ururimi, cyangwa se ibiri kuvugwa twe ntitubashe kumenya uburenganzira bwabyo cyangwa se uburenganzira tubifiteho. Akarengane kagabanuka mu bantu. Bibaza ko byagenda gute isi yose tubaye tuvuga ururimi rumwe tukaba twumvikana? Bidusangiza muri comment. Nyamara birashoboka yuko ubu turi kuvugana ari gutekereza ko byaba ari ibintu byiza bidasanzwe, nyamara ibirango by'umuco nk'indimi, imivugo, imivugire yihariye mu bihugu bigiye bitandukanye byazima burundu. Indimi zarimbuka burundu. Ikinyarwanda, Igiswahili, Igishinwa, Igiportigale n'izindi ndimi zigiye zitandukanye byahinduka nk'amateka. Abayobozi, bamwe mu bayobozi bakomeye kuri ino si, byarangira bigaruriye isi yose, bakiharira ubutegetsi, kuko bazi yuko ibyo bazajya bavuga rimwe hakumva bose. Byarangira bino bihugu bikomeye byigarurira ubutegetsi bw'isi yose, byarangira biri gutegeka bano baturage rubanda rugufiya. Sinzi nimba uri kumva icyo kintu, bidusangiza muri comment. Wowe urabyumva ute? Umuco w'ubwubahane n'ubworoherane watakaza agaciro kuko bose baba bari kuvuga ururimi rumwe. Umusangirangendo wo kwigira ku bandi yabura. Abantu benshi babura akazi. Ubyumve neza ko hari ibihumbi n'ibihumbi bitunzwe no kuba bizi ururimi abandi batazi. Birashoboka ko wowe waba warabuze akazi kubwo kuba utazi ururimi, kuko utashobora kukisabira akazi cyangwa se gutanga serivisi muri ako kazi. Ibaze isi yose tubaye tuvuga ururimi rumwe. Abantu benshi babura akazi mu byo bakoraga, nubwo abandi benshi bahita babona akazi kubwo kuba bari gukominikana n'abandi bari kumvikana cyangwa se bari kuvuga ururimi rumwe. Abantu benshi babona serivisi bari barabuze kubwo kuvuga ururimi rumwe. Wibaza ko byagenda gute mu gihe ubaye ufite ipusi mu nzu cyangwa imbwa, ugasohoka, wagaruka ikakubwira amakuru y'ibyabaye muri urwo rugo, ikakubwira abashyitsi binjiye muri urwo rugo, ibyabaye udahari? Mu yandi magambo, inyamaswa nyinshi zahinduka abashinjacyaha mu nkiko n'ahandi henshi hagiye hatandukanye. Imbwa, inyoni, inzoka n'izindi nyamaswa nyinshi, aho ziba hegeranye n'ahaba abantu, zajya gushinja abantu bamwe na bamwe. Wowe wibaza gute? Wibaza ko byagenda gute mu gihe isi yose tubaye turi kuvuga ururimi rumwe? Gusa tukiri kuri ino ngingo, hari ibibazo bigera kuri bitatu byonyine nakubaza. Wibaza yuko umuco na za kirazira bishobora kurushaho gukomera cyangwa byacika? Politike yaba yarushijeho kuba nziza cyangwa byahita bituma iba mbi cyane, cyane ko bamwe mu bafatwa nk'aho bakomeye bahita bigarurira ubuyobozi bw'isi yose, kuko bazi yuko bagiye gukominikana n'isi yose, icyo bari butegeke bose bari bubyumve, bagiye kugera ku rwego rwiza rwo kwiyoborera rubanda rugufiya? Wowe ubyumva ute? Bidusangiza muri comment. Ubuzima bw'abantu bwari kuba bworoshye cyangwa bwari kuba bukomeye? Wibaza gute isi yose tubaye turi kuvuga ururimi rumwe? Ese wibaza yuko hari icyo byatanga ku mahoro kuri ino si muri rusange? Ibaze mu gihe ibihugu bibiri biri mu ntambara, umusirikare wa Amerika agiye kurasa umusirikare wa Iran cyangwa se w'ikindi gihugu, bakaba babasha kwicara hamwe bakaganira. Ese ujya utekereza ko haba habaho akarengane kuri ino si, k'umubare mwinshi w'abantu bari muri gereza bananiwe kwisobanura kubw'ikibazo cy'ururimi? Wibaza yuko hano umubare mwinshi w'abantu batuye mu buhungiro cyangwa se babayeho mu buzima bw'inkeke kuba batabasha gukominikana n'abandi? Ese utekereza ko byaba byiza cyangwa byazamba kurushaho? Ibitekerezo nk'ibi bidufasha gusobanukirwa akamaro ko gutandukana kw'ibitekerezo ndetse n'indimi. Ubwiyunge butangirira mu kumva cyangwa se kumvikana. Ese ubaye ufite amahirwe yo kwemeza yuko isi yose cyangwa se abantu n'ibintu twese tuvuga ururimi rumwe, wabyemera cyangwa se ntabwo wabyemera? Baramutse baguhaye amahirwe yo guhitamo yuko isi yose ivuga ururimi rumwe, wowe wahitamo ko isi ivuga uruhe rurimi? Bidusangiza muri comment. Ibihe byiza kuri twabonye muri kino kiganiro kugeza kigeze ku musozo. Mukomeje kubana natwe Mazima Kabiri Prince. Ibiganiro nk'ibi nakagaruka. Ciao ciao.